Yo, tugiye gusubiramo uko bimeze ndetse ku kibuga cy'imirwano tugiye kurebera hamwe ibikomeje gutera icyitwa umwuka mubi hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cy'u Burusiya. Ni ibintu bikomeye cyane ndetse ni ibintu bidasanzwe. Wakibaza uti se Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo zirarwanira iki hano mu gihugu cya Ukraine? Nta kindi rero ni inyungu ikomeye cyane dore kuko uri kose kwaje kuba kwajya hanze ndetse byaje kugenda bigaragara yuko igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyakamejeje mu kurwanira ndetse ubutunzi bw'igihugu cya Ukraine ndetse kirimo kirabishyira mu ishusho y'igihugu cya Ukraine gishaka kwigarurira uduce Leta y'u Burusiya yafashe. Ukuri kose kugiye hanze kandi kuramenyekanye noneho isi yose imenye ukuri kose ndetse babanze bamenye ikirimo kiratera intambara yo kurwana kwa Perezida Vladimir Putin ndetse na Perezida Volodymyr Zelensky. Nkuko byagiye bigaragara mu minsi yagiye ishira, abaturage bo muri Donetsk dore ko ndetse na Luhansk abaturage bo muri tuno duce bari muri bamwe rero bavugaga ikirimo iki cy'Urusiya cyangwa se basa nk'abagaragara ko bakoreshwaga n'Uburusiya kuko ingabo bita inyeshyamba zishyigikiwe n'igihugu cy'u Burusiya ziri muri tuno duce twa Donetsk ndetse na Luhansk ni mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine. Ibi rero byaje kugaragariza igihugu cya Ukraine ku masezerano akomeye cyane ndetse cyaje kugenda kigirana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo kuba rero uduce turimo Donetsk ndetse na Luhansk Uburusiya bwacukuragamo rero ikitwa Iranium bakoresha intwaro rero z'akataraboneka kuba rero batwigarurira ndetse igihugu cya Ukraine mu gihe cyatwigarurira Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zaboneraho kuba zakoresha ibwo butunzi bw'igihugu cya Ukraine. Ngiyi impamvu ikomeye cyane rero tugiye kugarukaho ndetse kano kanya tukaba tugiye kuyirambura neza ugahishurirwa ndetse ukamenya buri kimwe cyose kirimo kiratera Perezida Vladimir Putin kurwana nk'umusazi ndetse ukamenya buri kimwe icyo ari cyo cyose kirimo kiratera Leta Zunze Ubumwe za Amerika kurwana amanywa nijoro. Nkuhaye ikaze kuko amakuru yo tugomba kuyava imuzi zingo tukayakugezaho inshuro eshanu ku zindi nk'uko twabikwemereye yuko ibi byose tugomba kugenda tubikugezaho. Ikaze ikomeye cyane ku kiganiro kirambuye nguhaye ikaze. Nibyo, twinjiye mu gace ka Donetsk niho tugiye kwibanda aka kanya tugiye kugirana kose. Donetsk ni akarere ndetse kari mu ntara y'uburasirazuba bw'igihugu cya Ukraine, akaba ari akarere rero karimo ingabo ndetse zidasanzwe z'igihugu cy'u Burusiya. Hari inyeshyamba ziri mu karere ka Donetsk ndetse zikomeje kugenda zifasha abaturage b'aka gace kuba babaho neza ndetse cyangwa se bagira ubuzima buzira umuze. Bino bigaragara neza mu gihe Leta y'igihugu cya Ukraine iyobowe na Perezida Volodymyr Zelensky, umwe mu bagabo rero baje kujyana ubugambanyi bukomeye cyane ndetse n'ibihugu byo mu burengerazuba birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byaje kugaragara neza ko rero byanze bikunze Perezida Vladimir Putin agomba gufata umwanya ukomeye cyane ndetse wo kwinjiza ingabo z'igihugu cy'u Burusiya zikajya kugarura ubwigenge bw'abaturage b'igihugu cya Ukraine. Ndetse ibi byaragaragaye koko nk'uko byaje kugenda bigaragara kuri page na sushe z'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Imwe mu ntambara rero ikomeye cyane. Dore ko rero Perezida Vladimir Putin yaje kurwana koko biragaragara neza. Ese abantu benshi bagahora bibaza ni igiki gituma ingabo z'igihugu cy'u Burusiya zikirwanira mu gihugu cya Ukraine? Nta yindi mpamvu rero menya Donetsk cyari cyo. Donetsk rero ni imari ikomeye cyane kuri Perezida Vladimir Putin ndetse ikaba n'imari yakomerera Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi rero bigaragara mu gihe kano karere ka Donetsk kagaragaramo rero ikitwa ubutunzi buri hejuru cyane. N'ubutunzi budasanzwe rero burimo ndetse kuba bwavanwamo Iranium ikora ibisasu bidasanzwe ndetse n'intwaro kabuhariwe mu gihugu cy'u Burusiya. Rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika kumva ko ubwo butunzi buri muri kano gace zafashe umwanya ukomeye cyane ndetse wo kwegera Perezida Volodymyr Zelensky kumwumvisha ko agace rero ka Donetsk bagomba kuba bakigarurira. Byari ibintu byoroshye cyane kuri Perezida Volodymyr Zelensky kubyumva kugira ngo abashe kubona ko ubwo butunzi ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibonye ababonye amahoro muri we. Dore bivugwa yuko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo Perezida Volodymyr Zelensky abashe kubona ubushobozi cyangwa se ububasha bwo kwinjira mu muryango w'ubwirinzi wa gisirikare NATO, Donetsk ndetse na Luhansk byabaye iturufu ikomeye cyane. Ibyo ni byo rero Perezida Vladimir Putin yabashije kuba yavugaho ndetse yuko agiye kuba yakora operasiyo militeri. Hari uwibazaga ati se ni ukubera iki Perezida Vladimir Putin yamanutse ndetse akava mu gihugu kigari cy'u Burusiya akaza kurwanira uturere tubiri ndetse tutari no mu gihugu kiwe? Inyeshyamba zikomeye cyane
umutwe udasanzwe uri mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine ufashwa ndetse n'ingabo z'igihugu cy'Uburusiya ukomeje kureberera abaturage bo muri Donetsk na Luhansk abaturage batuye ndetse bameze neza cyane dore ko ubu ngubu bamwe bamaze no kugaragaza ko batagishaka kuba bamwe mu banya Ukraine. Ibi rero byaje kwibazwa na benshi ndetse bakibaza impamvu intambara ikomeye cyane yaje kuhaba nuko nababwiye ko Donetsk ndetse na Luhansk ni imari ikomeye cyane n'uduce turimo imitungo idasanzwe. Leta zunze ubumwe za Amerika kwigarura tuno duce zumva ko buri kimwe cyose zaba zikeneye zakibona. Iki gihugu rero niyo mpamvu aho kigiye hose kiba cyafite inyungu. Niba kubwira inyungu rero ndetse niba kubwira Leta zunze ubumwe za Amerika umva inyungu ahantu zaba ziri kuko Perezida Volodymyr Zelensky bisa nkaho ubufasha ndetse barimo baramujugunyaho bw'ibitwaro bidasanzwe ibitwaro kabuhariwe. Ndetse nta kindi ni na karere ka Donetsk na Luhansk cyangwa se Ukraine yose nkuko bigaragara ko ari igihugu cy'ubutunzi. Perezida Vladimir Putin nayo kubireba gutyo ntashaka kuba yarekura habe na gatoya agomba kurwana mpaka asize ubuzima nkuko yakomeje kugenda bivuga. Ukuri kose kugiye hanze ndetse umenye neza ibyateye ino ntambara y'igihugu cya Ukraine ndetse n'igihugu cy'Uburusiya. Nta kindi rero ni ubutunzi buri muri tuno turere tubiri ndetse ubwo nibwo twabashije kuba twakegeranya ndetse twamenye nuko rero ibutu turere twamaze kugaragaramo ubutunzi budasanzwe ndetse karibwo n'impamvu nyamukuru irimo iratera Leta Zunze Ubumwe za Amerika gufasha Ukraine buri kanya. Ibi byagaragaye neza cyane ndetse kuri page zigiye zitandukanye z'ibinyamakuru bikomeye cyane dore ko natwe rero tugomba kugenda tubegeranyiriza inkuru zidasanzwe ukamenya buri kimwe cyari cyo cyose ndetse naho kihishe tugenda tugicukumbura. Ibi bigaragaza neza ko rero mu gihe Perezida Vladimir Putin atarekura Donetsk ndetse na Luhansk iyi ntambara ntizarangira habe na gatoya. Birimo biragaragarira rero isi ko igomba kujya mu kaga gakomeye cyane dore ko Perezida Vladimir Putin nawe atakemera kurekura ubutunzi nk'ubwo ngubwo butunzi igihugu cy'Uburusiya. Uburusiya ni kimwe mu bihugu bifite intwaro zidasanzwe kandi urumva ko nta handi zivuka ndetse ni muri tuno turere. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikagira ziti rero natwe tugomba gukora buri kimwe icyo ari cyo cyose ibi byifujwe kuva kera ko intambara y'igihugu cy'Uburusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine yaba kugira ngo nibura babashe kuba bagira ubutwari ndetse cyangwa se kwinjira mu gihugu cya Ukraine kugira ngo babashe kuba babona ikitwa ibi bikoresho biri muri Donetsk na Luhansk tumwe mu turere ubu ngubu turimo kuvugwa cyane ndetse tugarukwaho kenshi cyane n'uturere tudasanzwe mu gihugu cya Ukraine. Ukraine ni kimwe mu bihugu birimo imitungo ikomeye cyane ndetse ikaba ari imitungo idasanzwe ndetse ibihugu byose byifuza kuba byarwanira. Perezida Volodymyr Zelensky no kubimenya neza ko yamaze kuba yasinyana ndetse amasezerano akomeye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba azabahaho icyo gice cy'Uburasirazuba bakabasha kuba bagira icyo babona mu gihe bazirukana Perezida Vladimir Putin. Ese ibi bizoroha koko cyangwa se bizakomeza guteza ibibazo bikomeye cyane? Gusa Vladimir Putin bakina nawe ni umugabo uhamye kandi ushyitse ufite n'intwaro zidasanzwe akomeje kubakoroga guhera mu kwezi kwa kabiri kugeza uyu munsi ndetse ntago bari bamunyinyura cyangwa se ngo bamutsimbure dore ko none hakomeje no kubona izindi mbaraga zidasanzwe. Ibi byose ni ibibazo bikomeye cyane dukomeje kuba bukurikirana n'amakuru akomeye ndetse nkuko twabemereye ayo niyo makuru twe twafitiye hagati ya Donetsk ndetse na Luhansk niho intambara ishingiye igihugu cy'Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika dore ko akitari kitakiri rero igihugu cya Ukraine.